Abantu bamwe ntibizihiza Noheli kandi bizera Yesu kubera ikibazo bafite kandi ikibazo bafite n'icyukuri nuko bavuga yuko Yesu atavutse ku itariki 25 z'ukwa 12 icyo kibazo cyangwa se iryo shingiro n'ukuri ariko rya bukuri ritabukuri ntago bivuze yuko tutagomba kwizihiza ivuka ry'umwami wacu Yesu ni ukwizihiza ivuka ibi ngibi byashyizweho n'itsinda ry'abakirisitu abizera Yesu kubera yuko umunsi Yesu yavutseho abantu batawumenye neza kubera ikibazo cya records nk'uko bamwe no mu kinyejana cy'ubu abantu bavuka bakibagirwa igihe cyangwa se niba bamwe bibagiwe igihe bavukiye nk'ababyeyi bacu usanga batazi igihe hari n'utazi ukwezi hari n'abatazi umwaka iki rero cyabaye no kuri Yesu ntibamenya igihe yavukiye neza na cyane cyane ko atavutse no mu muryango w'abakire ariko bigaragara ko mu gihe yavukiyemo abantu batitaga ku gihe cyo kurekodinga amatariki umwana yavutseho n'ibindi bintu nk'ibyo mu gihe rero abantu bari bakomeje kugenda bizihiza iminsi mikuru igiye itandukanye hazaho n'iki gitekerezo cyo kwizihiza umunsi Yesu cyo kwizihiza ivuka rya Yesu baragereranya bashakisha umunsi niba ubona uri exactly uwo Yesu yaba yaravutseho bashyiraho iyo tariki kugira ngo hajye hubahirizwa ko umwami Yesu yavutse ntiwakabigize intambara ngo niwubahiriza Noheli kubera ko amatariki atazwi exactly ariko uzi yuko Yesu yavutse nimba ubyizera ko yavutse ukaba udafite n'amahirwe yo kumenya itariki exactly Yesu yavukiyeho iryo ni ishingiro ry'uko ufatanya n'abandi bizera ugaserebretinga ko Yesu yavutse icyo gihe cyabayeho aravuka nzigisha mwiyi minsi igiye kuza ujye ukomeza gusura iyi channel nzigisha umumaro wo guserebretinga iminsi mikuru kubera iki habaho guserebretinga iminsi mikuru kubera iki igihugu gispending amamiliyoni n'amamiliyoni bizihiza igihe igihugu cyabohorewe ukibohoye cyangwa se cyabonye ubwigenge cyangwa se iyo minsi mikuru igenda iba kubera iki bibaho ibyo bintu hari imbaraga zabyo kuki abantu bizihiza amasabukuru cyangwa iminsi bashakiyeho n'ibindi bintu nk'ibyo n'uyu munsi rero ni uw'ingenzi cyane cyane kubizera kuzirikana no guserebretinga ko umwami wacu Yesu Kristo nawe yavutse iyi tariki niyo yemeranyijweho so let us celebrate Merry Christmas!